Itangiriro igice cya 20. Aburahamu na Abimeleki. Aburahamu yimuka Heburoni ajya mu majyepfo ya Kanani, atura hagati ya Kadeshi na Shuru, hanyuma ajya kuba i Gerari. Aburahamu yavuze ko umugore we Sara ari mushiki we, maze Abimeleki umwami w'i Gerari atumiza Sara. Nijoro Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi, iramubwira iti: "Urapfa kuko umugore watwaye afite umugabo." Abimeleki yari ataramwegera, niko kuvuga ati: "Nyagasani, urampora iki ko ndi umwere? Ibyo nakoze nabikoranye umutima utaryarya, kuko uwo mugabo yambwiye ko ari mushiki we, n'uwo mugore arabyemeza." Muri izo nzozi Imana iramusubiza iti: "Ni koko ndabizi, ibyo wakoze wabigiranye umutima utaryarya, nicyo cyatumye nanjye nkubuza kumwegera ngo utancumuraho. Noneho rero subiza uwo mugabo umugore we, kuko ari umuhanuzi, azagusabira ubeho. Ariko nutamumusubiza umenye ko uzapfana n'abawe bose." Mu gitondo Abimeleki ahamagara ibyegera bye byose, abitekerereza iby'Imana yamubwiye mu nzozi byose, bituma ibyo byegera bigira ubwoba cyane. Abimeleki atumiza Aburahamu, aramubaza ati: "Kuki waduhemukiye? Nagutwaye iki cyatumye jye n'igihugu cyanjye uduteza icyago gikomeye gutya? Wankoreye ibidakorwa, washakaga kugera kuki?" Aburahamu aramusubiza ati: "Nibwiraga ko abantu bino batubaha Imana, maze ntinya ko banziza umugore wanjye. Erega ni na mushiki wanjye koko, nubwo namurongoye. Dusangiye data ariko ntidusangiye mama. Ubwo Imana yantegekaga kuva iwacu, numvikanye na Sara nti: 'Niba unkunda ujye uvuga ko ndi musaza wawe aho tuzajya tujya hose.'" Abimeleki ategeka ko bazana imikumbi n'amashyo n'abagaragu n'abaja, abiha Aburahamu, amusubiza n'umugore we Sara. Abwira Aburahamu ati: "Dore igihugu cyanjye ngiki, uzatura aho uzashaka hose." Abwira na Sara ati: "Dore mpaye musaza wawe ibikoroto 1000 by'ifeza, maze bibera abo muri kumwe ikimenyetso cy'uko uri umwere, bityo ntawe uzagushyiraho umugayo." Uhoraho yari yateje ubugumba abagore bose bo mu rugo rwa Abimeleki, abahora Sara umugore wa Aburahamu. Nuko Aburahamu asaba Imana, ikiza Abimeleki, kandi umugore we n'abaja be ibakiza ubugumba. Nyuma yo gusomera hamwe igitabo cy'Intangiriro igice cya 20, subiza ibibazo bikurikira. Ikibazo cya mbere: icyaha umwami w'i Gerari yakoze, intandaro yacyo yari iyihe? Ikibazo cya kabiri: uyu mwami ninde wamubwiye ko yakoze icyaha? Ikibazo cya gatatu: vuga amazina y'abantu babiri bari bagiye kubana nk'umugore n'umugabo bagatandukana batagiranye imibonano y'abashakanye. Ikibazo cya kane ari nacyo cya nyuma: iki gice kigaragaza ko isano y'amaraso Aburahamu yari afitanye na Sara ari iyihe? Ngushimiye uburyo wabanye natwe, nkurarikira kuzakomeza gukurikira ibindi bice bikurikiraho, kuko umugambi ari ukuzasoma Bibiliya yose kugeza tuyirangije. Uwiteka aguhe umugisha.